reba ukuntu si biki ni biki wagiye wisukura umuyobozi samahana fande ngiye ndasa neza rwose usa neza hehe uku nguko usa urumva nyine ngiye mu kanwa harimo isuku zifu harimo isuku no mu ikofi harimo isuku ariko manya ntukanzane hamanyanga yawe ibwo ibyo urikumbwira urumva haraho bihure nibyo ndi kukubaza no no reka mwereka mwereka iki se wowe nyanduza mu kanwa Unyanduze mu gifu unyandurize n'ikofi izajyimana nayo nanjye nyuma ndisukura kuko rwose nk'ubwije ukuri ashize iminsi mu gifu cyanjye harimo isuku nta kintu gihukamo